Nikaze cyane mu kigano cy'uyu munsi muri kumwe nanjye Natasha Kiza. Ngushimira cyane niba ukurikirana ibiganiro mbagezaho kandi nawe uri kureba iyi video mu by'ukuri niba wishimiye ibyo uri kumva cyangwa se wishimiye na titre iyo nashyize aho ngaho ntiwibagirwe gukora subscribe. Hari amagambo menshi wowe musore ushobora kuba wabwira umukobwa utereta uhendahenda umunsi ku wundi ukabona ibintu ntago biri kugenda neza ya ya mitoma yose ukayizana ukayizana ukayishyira aho ngaho ariko ukabona yuko nta kintu kiri kugenda neza. Uyu munsi ngufitiye amagambo atanu gusa cyangwa se ibikorwa bitanu ushobora gukora wowe musore niba uyu mukobwa umufite mu bitekerezo, niba uyu mukobwa watangiye kumuvugisha. Nuvuga aya magambo atanu cyangwa se ugakora ibi bintu biri muri ibi bintu bitanu ngiye kukubwira, ndakurahiye urukundo ushobora kurwima araruguha byanga byakunda kuko birakora cyane ya birashoboka yuko uri hano kuko ushaka kugira ngo wubake urukundo cyangwa se ukomeze ku muntu wumva yuko ufitiye amarangamutima ya ikintu cya mbere ahangaha cyangwa se ijambo rya mbere wowe musore ukwiye kwiga gukoresha kugira ngo ufatishe umukobwa haguce mu ntoki agende ubibona no kwiga kumenya kuvuga oya. Oya urabyumva ko ari ijambo ryoroheje cyane ariko ku mukobwa risobanuye ibintu byinshi cyane. Iyo umukobwa wize kumubwira ijambo oya hari ibintu byinshi cyane akwigaho, hari ibintu byinshi cyane umuhishurira akamenya kuri wowe, sibyo? Ikintu cya mbere amenya yuko uri umuntu uri macuwa utari umwana utari umuhungu, sibyo? Reka dufate ijambo umuhungu nkaho ari umwana mutoya, sibyo? Cyangwa se insoresore urakuze uri macuwa inafu. Iyo uzi kuvuga ijambo oya imbere y'umukobwa mu by'ukuri abona yuko utandukanye na kagatsiko maje kuvuga, abona yuko ibitekerezo byawe birimira. Hari abasore benshi usanga baganira n'abakobwa, you know, ibintu byose kuko uburyo umukobwa yamwigaragarije akumva yuko kuvuga oya bitashoboka kubera yuko nimvuga oya uyu mukobwa arantera indobo ibintu biragenda. Iga kuvuga ijambo oya urebe uburyo arakwiruka nkaho kandi wicariye aho ngaho nta kintu na kimwe ukoze. Ibi bimugaragariza yuko uzi kwiha agaciro. Ibi ndashaka kugira ngo mbikwereke, aha ni wowe urimo urishyira imbere cyane aho kugira ngo ushyire umukobwa imbere ngo mu gihe umushyize imbere cyane arabibona kandi akakugandamiza uko wakoresheje rya jambo yego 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 muri buri kintu cyose. So niba ushaka kugira rero umufatishe iga kuvuga oya rimwe na rimwe mu gihe ubona yuko ibintu bitari kugenda mu buryo ubyifuza. Ibi bimwereka yuko ufite umurongo ngenderwaho mu buzima bwawe, sibyo? Ntabwo wahora uvuga yego muri buri kintu cyose. Ibi byereka umukobwa yuko no gufata ibyemezo muri makeya kuri wowe ari ikintu gikomeye cyane. So mu gihe wamweretse yuko hari umurongo ngenderwaho ko hari ibintu ushobora kwemera mu buzima hari n'ibyo udashobora kwemera yuko bikubaho, iki ni ikintu kimufungura amaso akabona yuko uri agaciro cyane mu buzima bwe. So ni byiza rero rimwe na rimwe kuvuga oya kuko biragufasha cyane mu gutuma uwuhira cyangwa se ukomeza urwa rukundo ushaka kugira ngo mu by'ukuri rukomere kuri uwo muntu wifuza yuko akubera umukunzi. Ikindi ahangaha iga kuvuga yuko nari mpuze muri iyi minsi hari ibintu byinshi nari ndimo. Iri jambo risaza abakobwa. Wowe musore iyo ufunguye umunwa wawe ukamubwira uti no kuri telefone uti sorry nari mpuze muri iyi minsi hari ibintu byinshi nari ndimo, oh la la, umukobwa arara yigaragura mu buriri ijoro ryose. Kuko iyo umukobwa wamweretse yuko you know uri busy agerageza gushakisha uburyo yacengera akinjira muri wa mwanya urimo uramwima, so niho nko kumusitimira kugira ngo aboneke sasa, sibyo?
bituma agutekerezaho cyane, bituma yibaza ati ese kubera iki nereka yuko nge ndi available ariko we akanyigaragariza muri buriya buryo. So ijoro ryose umutwe birara biri kwicanga cyane, which ni byiza cyane kuko bituma wowe musore udakora cyane. Umukobwa nakora cyane mu rukundo ukabona yuko yashyizemo effort mu byukuri utiriwe ushyiramo imbaraga nyinshi cyane, uzemere ko uwo muntu agukunda. Mu gihe rero wamweretse yuko muri make uri busy cyangwa se hari ibintu byinshi uhugiyemo, ibi bituma agendera kuri schedule yawe, bituma agushakisha, bituma mu byukuri ashaka kugira ngo akumenye more and more, kuko ari kwibaza ibintu byinshi ati ni biki kuki ari kwitwararika muri buriya buryo, what is going on, you know, gatuma agira amatsiko menshi. Ya cyase uvuga iryo jambo mugire ko umaze iminsi uri busy, nta kindi nakubwira. Nari maze iminsi ndi busy cyane, ndi busy muri iyi minsi. Ya nako building attraction kugira ngo uwo mukobwa mu by'ukuri mukomezanye nawe, kuko intego ya hano no kugira ngo umufatishe, kandi ndimo ndaguhereza ibintu byose uzitwaza kugira ngo uwo mukobwa umufatishe. Ya ikindi ahangaha, irinde n'umunsi n'umwe kuvuga nabi umuntu mushobora kuba mwarakundanye. Rini irindi banga rikomeye kugira ngo ufatishe uyu mukobwa. Abakobwa bazaza bakubaza ibibazo byinshi cyane, wari umeze gute n'uriya muntu, byari bimeze gute, guys uramenye tujye byiza gusa ntuvuge ibibi, kuko nuvuge ibibi ni hahandi azatangira kubona niba hari akantu gatoya katagenda neza, bya bintu byose wamubwiye bibi abikujugunye mu maso. So gerageza wirinde kuvuga nabi umuntu mushobora kuba mwarakundanye. Sibyo, ni byiza kuganira uti twagize ibihe byiza ariko nabonye yuko hari ibintu by'ukuri hari dushobora kuba bitaragendaga neza, you know, mu mubano wacu, ariko nshaka kuvuga no kuri biriya, reka ari wowe nibandaho cyane kuko ni wowe rumuri rwanjye, ni wowe nari ntegereje kandi nakubonye. So byafashe, reka tubireke muri pasi. Ati icyo kintu kizagenda kimukore mu bwonko, sibyo, abone yuko mu by'ukuri aje azigihe ko yarategerejwe cyane, yari umwamikazi wari utegerejwe akaba akubonye kano kanya, you know. Ufite umwanya wo kugira ngo uvuge ibintu byahise, no ufite umwanya wo kugira ngo umufokasingeho kano kanya. Ibyo rero bizamushimisha cyane, kandi wirinde wazana ikintu icyo ari cyo cyose cyo watuma umukompara cyangwa se uvuga ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma usa n'ibiganiro bya kera wakobwa ushaka kuba warakunze ati kuriya we yaranyuraga kuko hari ibintu yamureraga bitandukanye n'ibyokora, you know, ibyo byose bizabizambya. So icyo ni ikindi kintu. Ikindi ahangaha, iga kwiburisha kugira ngo agukumbure. Easy, right? Iterambere ryagezeho, telefone tuyihorana mu ntoki 24/7. Iga kwiburisha. WhatsApp izadukoraho. WhatsApp uyikoraho, utuntu twose tugahinduka ubururu. Umuntu akamenya ko wabonye n'ibintu, umuntu akabona ko wagiye no kuri stati. Iga kumenya uburyo ukontrola ibyo bintu byose bya tekinoloji dusigaye dufite twese, sibyo? Iki ni kimwe mu bintu mu by'ukuri bizatuma uyu mukobwa, you know, agukunda cyane kandi cyane. Mu gihe utabaye tu available cyane bitewe n'iri terambere naguhaye, umuntu ari kure yawe birumvikana. So easy way kubikora ni ukuba wabatura telefone ugahamagara cyangwa se ugatexting. Make sure ibi bintu ntibibe byinshi cyane, kuko mu gihe bibaye byinshi abakobwa baraharukwa sana ako kanya. Ibintu byose ni ukubigendesha buhoro buhoro, akubona yuko ese uyu muntu ibi bintu bimurimo koko ijana ku ijana. Text messages zibe nkeya, telefone n'umuhamagara irinde kumuganiriza amasaha arenze abiri. No,
irinde kumuganiriza ha handi wumva yuko atangiye kwayura kuko arushye. Irinde icyo kintu. Niba ushaka kugira ngo uwegukane umukobwa, gerageza umuganirize urasa ku ntego. Niki muri kuganiraho? Ni iyihe business ushaka kugira ngo ibi? Niba muri no mu rukundo, muganira ku rukundo, urwo rukundo mubiganireho, ariko ntufate amasaha n'amasaha kuko bararambirwa bakatangira kugenda baca buhoro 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 buhoro, pum, basanga ibintu byayonze. So ibanga rikomeye, iga gukontrola icyo cyuma ufite mu ntoki cyangwa se umwanya ufata uri kugenda umushakisha kugira ngo umubone buri munsi. No, ugendeshe buhoro niba ushaka kugira ngo agwe mu rukundo, aze kugukunda nk'uko ubyifuza. Ikintu cya nyuma ahangaha, ganiriza uyu mukobwa ibintu ibyo ari byo byose bigushimisha. Mwereke ibintu bigusaza bibaho. Ushobora kuba ari ibintu wumva uri passionné nabyo, ushobora kuba ari ibintu byakurenze, ari akazi uzindukiraho ujya gukora uti aka kazi karandenze ndagakunda cyane. Kabara ko kubaza, kabara ko kujya guhinga. Ni urugero ndi gutanga guys, ndabizi ko mutari muri izo stage, ndabizi ko mwese muri ma office cyangwa se muri mutuzi kwiza, ariko na wa wundi nshaka kugira ngo yumve valere yo kugira ngo umukobwa mukunde by'ukuri, ako kazi ukora gahe agaciro, amafaranga uhembwa yahe agaciro, ntuyateshe agaciro imbere ye. Ikindi, irinde n'umunsi n'umwe kumubwira umushahara uhembwa, kuko n'umubwira umushahara uhembwa akenshi abakobwa ngarukaho kenshi batari bose, baba kobwa bafite imico mibi, baba ndi bakwirukankaho kuko hari ikintu bakubonyeho, hari inzu, hari amafaranga, umutungo uwo ari wo wose wagiye ahonga, kuko abasore benshi muri iyi minsi usanga kwivuga, baba ari kuvuga ikofi kuko bavuga ati you know what, uyu mukobwa kugira ngo mufatishe nuko mwereke inzu mfite, amafaranga mpembwa, ibintu nk'ibyo. Ibi bikurura baba kobwa badafite umuco, baba kobwa batayibara. Aha ndimo ndababwira umukobwa w'umutima, wa mukobwa wifuza gushyira aho umutima wawe ushaka, ya irinde kumubwira rero ibintu ibyo ari byo byose waba ufite muri kano kanya, uracyamenyana nawe, ya irinde kumubwira umushahara uhembwa, kuko niba ari wa mukobwa ukururwa na bya bintu yazakwihomaho kuko ashaka kumenya ibintu byawe by'amafaranga. Ari umugore wawe birumvikana, ntabwo wamuhisha buri kintu cyose, ariko aracyari umu girlfriend, aracyari umuntu uri aho ngaho. So you don't have kuba wamubwira buri kintu icyo ari cyo cyose aho ngaho. Just umubwire nkunda iki n'iki, ibi ni byo binshimisha mu buzima bwanjye, kuvoyaja no kuba ndi mu nshuti zanjye, kuba ndi gukora ikintu runaka n'iki n'iki, ni byo bintu bimpesha umunezero, kuba najya gusenga, ariko bimwe na bimwe ugende ubibika. Ku gitabo iyo wagifunguye cyose ugatangira kuvuga amateka, ntabwo kiba giteye amatsiko tena. Uyu mukobwa icyo ushaka ni uko umutera amatsiko, one day akazamenya ati wari muntu ki, So bika ibintu bimwe na bimwe, informasiyo zimwe na zimwe muzivuga ku kanya kugira ngo bimutere amatsiko, bitume akwigaho, akumenye umunsi ku wundi. Nibyo nari mfite uyu munsi. Niba hari icyo wizemo iranejeje cyane. Niba hari n'ikindi kibazo waba ufite aho hasi muri comment ndahari, umbwire kugira ngo nzagisubize ubutaha. Ya ntiwibagirwe kumpa thumbs up kuri video mbagejejeho, ya kugira ngo bifashe channel yacu gukura umunsi ku wundi. Ukore share, ukore na subscribe kuri iyi channel, ya ndabashimiye cyane rero, naho ubutaha. Ciao, bye bye.